ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze wahisemo kubana natwe. Nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Umusaza w'imyaka 59 yakoze amarorerwa adasanzwe, akora amahano ateye isoni, yemwe no kuyavuga ubwabyo ni ikintu kigayitse ndetse umuntu atabona ahahera avuga. Nyuma y'uko uyu musaza avugwaho gusambanya umwana w'umukobwa ufite imyaka 5, ibi bintu benshi babuze uko babyita, abandi barumirwa, abandi bibazaho byabereye. Mbese ibintu bikomeza kuba urujijo kuri benshi. Mbese nawe waba wibaza ngo ibi byabereye hehe, byakozwe nande, mbese ubuyobozi burabivugaho iki, byaba byagenze gute? Uyu musaza yatewe n'abahe ba dayimoni? Ibi ni ibikubiye muri amakuru twaguteguriye. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro, ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho n'akazugera kahazu ukagakandaho, kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorore nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro tudahwema gutegwa no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufate akaruhuko gato tuze tukuvire muzini muzingo ibyerekeye aya marorerwa yakozwe n'uyu mukambwe w'imyaka 59. Reka tugaruke gatoya. Nugiye kugwa ikase nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ry'amakuru ryizewe hano mu Rwanda. Uri mu bacekanwa bikomeye. Niba utaradutera inkunga, reba munsi iki kiganiro maze udushyigikire. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa se sabone ukandeho n'akazugera kahaza ugakandeho, kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorore nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro tudahwema gutegwa no kukugezaho umunsi ku munsi. Umusaza w'imyaka 59 yakoze amabara ibyo abantu benshi bise amarorerwa, abandi bakavuga yuko ari ibintu bidasanzwe. Nyuma yuko uyu musaza aketsweho ko yasambanyije umwana w'umukobwa ufite imyaka 5 yonyine y'amavuko, umugabo witwa Munyandamutsa Boniface ufite imyaka 59 utuye mu karere ka Ngororero, ni mu murenge wa Nyange mu kagari ka Bambiro, aravugwaho ko yakoze amahano agasambanya umwana w'umukobwa nyirakuru atifuje ko amazina ye ajya hanze. Maze ibi bintu bikaza gutuma abantu batari bakeya bagira agahinda gakomeye, banibaza uko byagendekeye uyu Boniface kugira ngo yishore ku kana k'agahinja kangana gutya. Gusambanywa k'uyu mwana ngo bijya kumenyekana, intandaro yabaye ko yarwaye mu myanya ye y'ibanga indwara zimeze nk'izandurira mu mibonano mpuzabitsina, akana kakaremba bikomeye cyane ndetse kagakomeza kuzana umuriro udasanzwe. Maze nyirakuru w'uyu mwana aza kwigira inama yo kujya kwa muganga. Ubwo yaganiraga n'itangazamakuru, nyirakuru w'uyu mwana wahohotewe avuze yuko icyo gihe ngo yagiye kumuvuza kwa muganga, bakamubwira yuko ubusanzwe abana nk'aba batajya bandura bene izi ndwara, bamusaba kuba yaganiriza umwuzukuru we akamenya niba ataba yarafashwe ku ngufu. Uyu mwana nyuma yaje kuvuga yuko hari ikintu umusaza baturanye yamukojeje mu myanya ye y'ibanga ndangagitsina yita ngo ni akanyoni, ngo bakaba bakeka ko yamusambanyije. Nyirakuru agira ati afite ibintu byinshi cyane by'amashyira mu gitsina, mujyanye kwa muganga bansaba kumuganiriza nitonze. Umwana naramufashe ndamuganiriza, ambwira yuko yabikorewe na Munyandamutsa Boniface avuye kwiga mu irerero nyuma yo gusanga mwarimu ataje. Mu gutaha atora udukwi mu nzira ahagana aho Munyandamutsa yaguze ubwatsi, umwana amugeze iruhande ahita amufata amushyira munsi y'umukingo, amukuramo ikabutura yari yambaye ngo nyuma amushyiramo ikintu atazi mu kanyoni ke. Ubwo niko uyu mwana yatangaje.
Nyirakuru w'uyu mwana avuga yuko kuva mu mpera z'ukwezi kwa Kanama yatangiye kuvuza uyu mwana, ariko akaba atarakira kugeza n'ubu. Akaba asaba yuko yakorerwa ubuvugizi ndetse agahabwa n'ubutabera, ndetse uyu mwana akaba yarenganurwa. Niyihaba Thomas, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyange, yavuze yuko iki kibazo nawe akizi. Icyakora ngo uwo musaza ukekwaho kwanduza uwo mwana w'imyaka 5 indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina, kuri ubu ngubu yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo ajye gukurikiranwaho ibyaha marorerwa yakoze. Amakuru avuga yuko uwo musaza atari ubwa mbere atawe muri yombi, kuko mu myaka yashize nabwo yatawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana wiga mu mashuri abanza, nk'uko byatangajwe n'ababyeyi b'uyu mwana. Icyakora ngo nuko babwiwe ko icyaha cyari cyaramuhamye, ngo yaje kurekurwa atamaze iminsi ingana n'icyumweru afunze, ngo abantu benshi bituma bibaza ikintu umusaza yaba yakoze cyangwa se yatanze kugira ngo arekurwe mu buryo bwihuse nk'ubu ngubu, kandi yarakoze icyaha ndengakamere abantu benshi batabasha kwiyumvisha. Ingingo y'133 y'itegeko riteganya cyangwa se rihana ibyaha, riteganya ibyaha ibi riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, iteganya yuko uhamijwe n'urukiko icyaha cyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14 ahanishwa igifungo cya burundu, hanyuma iki gihano kikaba kandi kidashobora guhabwa cyangwa se kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha, bitewe n'uko uyu muziranenge aba yangije ari ibintu bikomeye ko abantu babimubabarira. Aya makuru yababaje benshi mu baturanyi basanzwe baturanye n'uyu mugabo, bavuga yuko nk'umuntu wafashwe mu myaka yashize agafungwa akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana, ngo yakabaye yarigiye ku byo yahuye nabyo maze ngo agahindura ibitekerezo kuruta uko yakwishora mu kwangiza umwana ungana gutya, kandi nyamara ngo ari ibintu bidakwiriye. Mu by'ukuri abantu batandukanye bakomeza kwemeza yuko ibi bintu cyangwa se aya mahano akomeza kumvikana mu bice bitandukanye ari ibintu bitakabaye bikorwa n'abantu bakuru, mu gihe umusaza w'imyaka 59 atakabaye ari umuntu utekereza kuba yaryamana n'umwana ufite imyaka 5, kuko byongeye usibye kuba biteye isoni no kubivuga ubwabyo, ariko no kubitekereza mu bitekerezo. Ni ikintu umuntu aba adashyikira, ikintu gituma abatari bake bemeza ko uyu mugabo yaba yarafite ubundi burwayi, ariko cyane cyane ngo ubwo mu mutwe, ngo kuko ibi bintu atari ko byakabaye. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bukomeza bwihanangiriza ababyeyi, bubabwira kuzajya baherekeza abana mu gihe bava cyangwa se bajya ku ishuri, ngo kuko inkozi z'ibibi zuzuye hose. Gusa nanone ubuyobozi bugakomeza kugira inama abashaka kwishora muri ibi byaha ko ubuyobozi butazigera bubihanganira ko bazabakurikirana, ndetse uzafatwa wese akaba azabihanirwa yihanukiriwe, ndetse bikaba bigomba kuzajya bihita bishyirwa mu bikorwa hatabayeho impamvu n'imwe nyoroshya cyaha. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru iteye agahinda y'umusaza wafashe umwanzuro wo gusambanya umwana ufite imyaka 5, nyamara uyu mukambwe ari umusaza ufite imyaka 59. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi, ukareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho n'akazogera kahasi ukagakandaho, kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro tudakwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronke.